dusangira ubuzima. Mu mikurire ya benshi muri twe, twabwiriwe ko bahiriwe ari abantu bazinduka bitabira umurimo. Ndetse gutinda kubyuka cyangwa kuba nta mwete byabaga ari igisebo, ukabwirwa ko ntacyo uzimarira. Ese iyi mitekerereze ubu iracyafite agaciro? Njye naje gusanga amasaha abantu bakoreraho agatanga umusaruro atandukanye. Hari abo kuzinduka byorohera, ndetse hari n'abakora amasaha y'ijoro bitewe n'icyo akazi kabo kabasaba. Ariko icyo namaze kumenya ni uko gukora cyane bitanga umusaruro. Si uko buri gihe umusaruro duhita tuwubona, ndetse bidusaba no gukoresha ubwenge. Ariko uko byamera kose, umusaruro wo gukorana umwete ugeraho ukagaragara. Mu gihe amagara yacu cyangwa ubuzima bwacu bitwemerera gukorana umwete, umuntu wese ashobora kubyiga akabishobora, kuko ni nko gukora imyitozo. Ushobora gutangira bikugoye ariko ukageraho ukabishobora, kandi bigufasha gutsinda ubunebwe muri wowe. Iyo ukorana umwete, umwanya wawe ubasha kuwukoramo ibintu byinshi. Wunguka uburyo butandukanye bwo gukora ibintu, kandi ukaba wasagura umwanya wo gukora ibindi bigufitiye umumaro. Gukorana umwete bigira umumaro cyane ubikora, kuko umenyera kudapfusha umwanya ubusa, kandi ukaba wakwiyungura byinshi. Sintekereza ko buri muntu wese waba ushaka umukozi, hatajemo izindi mpamvu zatuma abogama, yatora nyudeha igihe yabashije kubona ukora neza kandi agakorana umwete. Mu bantu tubona bateye imbere mu byiciro bitandukanye, ndetse n'abo twita ibyamamare, bamara igihe kinini bitoza kugira ngo ibyo bakora bigende neza. Tuzarebere no ku bantu bakora kandi bakaniga, hatabayemo gukorana umwete ntabwo byoroha ko byose ubigeraho, kandi ku rugero nawe ubwawe wishimira. Nize rero ko gukorana umwete bigira umumaro cyane kubikora. Ni wowe bitera ishema, ni umurage mwiza watoza bakureberaho, abantu twakwita ko ubereye role model. Kandi igihe cyose ubonye amahirwe yo gukora ibyungura cyane byatuma wa musaruro ugaragara, uzasanga byibura ubwenge bwawe n'umubiri wawe byaramaze kumenyera gukora. Muri iki gihe hari ibirangaza byinshi, harimo n'imbuga nkoranyambaga, aho buri mwanya haba hashobora kuza ikintu cyagutwarira umwanya mu buryo udatekereza. Nitwe barinzi b'igihe cyacu. Nasoza mvuga nti, ntuzahinyure rwose gukorana umwete, kuko bikongerera amahirwe yo kugera ku ndoto zawe. Ahubwo buri munsi ujye wibaza uti, imbaraga zose nari mfite nazikoresheje mu binyungura. Mukomere cyane, dusangire ubuzima.